kuriho nyamara ukaburi inumbi niwe tugiye ko witwa mbari bad bitch nimbari bad bitch cyane rwose nitwa bad bitch ugurinda yambaye unyita indaya se uriwambona ndyamana naso cyangwa naso wanyu cyangwa hari wakubwira ko yandyamye hejo cyo gukurana hejo ntago byari kararera ubundi ubundi cyamahuri cyamis nyafranco nundi kuzugura nka rusange oya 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 murekira murekira mureke kurengera mureke gutukana okay bikamibarize.